Pubblicità. Magic. Reka tubasuhuze tubifurize kumererwa neza abantu mubana natwe umunsi ku munsi ikaze kuri Chita Magic nkuko bisanzwe nizere ko muri amahoro muradukurikira muri kwisi mu bice bitandukanye mu bihugu bitandukanye hari abari hano mu Rwanda hari abari hanze y'u Rwanda imigabane itandukanye ibihugu bitandukanye ikaze muri iki kiganiro mubana natwe umunsi ku munsi by'umwihariko nkuko muri kureba amashusho yatangiye mureba duhereye ku muhanda muri quartier twagiye koko nkuko Marshall Rio Estate iherutse mu rugendo shuri mu gihugu cya Uganda n'igihugu cya Kenya tuvuye direct duhita tugera imasaka hari dir ishyushye nkuko muri kubireba ariyo mpamvu twakiriye umukozi wa Marshall Rio Estate kugira ngo duhikaze ahantu yadusuye ni hehe bimeze gute abantu bari kubona inzu nziza cyane etage ira hano heza bimeze gute ahantu Ikaze mu kigano cyacu ikaze abakozi ba Marshall Rio Estate ikaze ku bantu mwese mukunda gushora imari yanyu mu madiro agiye atandukanye nkuko benshi babireba hano twageze mu masaha y'ijoro ushobora kwibaza ngo kuki twaje kuri tere ari nijoro impamvu nuko twanze ko wowe munyamahirwe ushobora kwegukana iyi nyubako yagucika hejuru y'amasaha abiri gusa watindaho gufata icyemezo cyangwa kutwandikira utumenyesha ko ukeneye iyi nyubako Julius nkuko wabivuze turi mu karere ka Kicukiro umurenge ni Masaka akagari ni Gako abazi Masaka neza ku bitaro by'abashinwa hari umuhanda urebana neza n'ibitaro by'abashinwa niho umuhanda uzamuka ukagera kuri inyubako nabyita ko ari ahantu hameze nko muri estate cyangwa umudugudu w'abantu bifite utuwe neza kandi utuwemo amazu ameze neza ndetse na hano munsi y'inyubako kuri gate nkuko mukomeje kubireba kuri video hariho umuhanda wa kaburimbo shyashya izamuka igenda hejuru Masaka hariya ku rusengero rw'abagatolika na hariya hirya hateganyijwe umuhanda munini wa gari ya moshi ukomeza hejuru bishatse kuvuga ko uyu munsi idiru shobora kwiyegukana bikakorera kuba mu meza ngahe atatari imbere kaburimbo yabikozwe ukabutuye ahantu hazira ivumbi iyi nyubako rero iri mu kibanza kinini ikibanza gifite metero kare 400 Inyubako ubwayo nkuko wayirebye ni inyubako nziza Julius igeretse ifite ibyumba bitandatu inyubako ifite ibyumba bitandatu ikagira toilette eshanu muri salon murabibona kuri video ifite akantu kaka comptoir aga comptoir twinjiremo imbere turebe ko kunyweraho ibintu bigiye bitandukanye uramutse ufite abashyitsi ntabwo wakwirirwa bajyana mu kabari hano hari aga comptoir gatoya ushobora kuba wakoresha mu kubaha icyo kunywa. Hano rero nanone iyi salon nkuko yireba umuntu uri hejuru abakureba. Ibi babyita American style ntabwo ntabwo ari African style. So n'amatara n'ibyo. Hano umushyitsi ari muri salon ukeneye kureba ukureba nako waje kugusura ubuhagaze hari hejuru umureba. Ariko si ibyo gusa iyi nyubako ntabwo ari inyubako yubatswe Julius ikenewe kujya ku isoko. Nduvuga ko ni inyubako yubatswe ikenewe guturwamo. Niyo mpamvu ifite durabilité cyangwa se yubakishijwe materiel durable zitandukanye n'umuntu wari kuyubaka vuga ngo ngiye kugurisha. Hano rero iyo uvuye muri salon ubugeze hano nanone muri salamange. Iki ni igikoni. Nkuko nanone ureba igikoni urabona ko kiri muri position nziza cyane kandi akaba ari igikoni gitatse neza cyane. Nanone ikintu abantu bari buze kureba kuri iyi nyubako ushobora kureba uburyo lighting y'inyubako iteye. Ni ukuvuga ko iyo ushatse ushobora gucana ubururu, ushobora gucana warm, ushobora gucana umweru bitewe nuko wiyumva. Ushobora guhindura hariya amatara Julius kugira ngo ahangaha. Aho ngaho.
Nuvuga ko urareba ko klima cyangwa mood ni ryo hagati. Iri ni ryo hagati. Aho no kugabanya cyangwa kongera urumuri. Bivuze ngo hano ntabyo kujya muri club bishatsa no mugura bekanye. Re. Hano ufite abashyitsi ushaka ko ikirori gishya byose bikorerwa mu nyubako yawe uturiyemo. Julius twihute. Aha rero iyo usohotse aho ubugiye mu gikari no kuvuga ko iyi nyubako ifite ama annex ifite ama annex muraza kubikurikirana kuri kamera ifite namazu y'abazamu ifite nibikoni byo hanze ikagera n'iki gikoni cyo mu nzu ariko hano hasi hafite ibyumba bibiri hano hari ibyumba iki cyumba reba hano gifite toilette cyumbure ba hano gifite na toilette iki ni cyumba cy'abashyitsi iki ni cyumba cy'abashyitsi iyo uvuye muri iki cyumba nanone hari uza hano hano nanone kari akantu nakantu ushobora guterekamo inzoga se indabo se icyo washaka nk'imitako wagikoresha hariya hano nanone hari toilette y'abashyitsi kuri kamera murabibona hari toilette hari lavabo y'abantu bari muri salo y'abantu bari muri salo hari ninzira hariya isohoka ikagenda kwibaraza ryo hanze girango aka na gastock ushobora kubona gastock cyangwa se ushobora gukoreshamo ikindi kintu cyari cyo cyose ushaka ariko iyo ufunguye hano cameraman ashobora gusohoka kugirango ahita bereka kwirembo ifungo yaho ubureba neza kwirembo no kuvuga ngo uyu muryango uragendamo hariya mu gikari yego bivuze ngo umuntu uri muri iyi nzu ngo turacyari hasi ashobora gusohoka mu nzu adaciye muri salo yego ashobora gusohoka cyangwa kinjira mu nzu adaciye muri salo hanyuma rero twihuse tugiye kuzamuka turebe hejuru uko bimeze naho urabona ko bidasanzwe hejuru urabona ko hari na hano hari utuntu tw'utudirishya ukoresha ureba hanze mu gikari abahari uko bimeze izi rido nazo urabona ko zikoranye ubuhanga ni rido ndende ntabwo ari za rido z'ibice ngo z'ibice hejuru urabona ko nacyakirahuri aha rero urabona itara riri hano muri sa itara rimeze neza plafon nziza cyane ya gypsum nayo ifite ya lighting nyine mwabonye hano iyo winjiyemo hano aya matara yose nuko ngushobora gushyiramo amabara ushobora gushyiramo amabara uyumva muri uwo mwanya ajyanye n'ukuri murabyumva hanyuma duhere hano okay dutambuke hano turebe uko bimeze iyi ni douche iyi ni douche hanyuma isangiwe n'ibyumba bibiri iyi douche barayibona isangiwe iki ni icyumba kimwe gifite nanone ibaraza risohoka hanze kuvuga ko iyo uhagaze hano ubureba hanze aho twaturutse mu buryo bwo guhindura ya mabara urabibona guhindura uko ushaka ushaka kuba yaratekereje kuri ba bantu baba bakeneye amabara nanako hanyuma ya hano nanone hari ikindi cyumba no kuvuga ko ibi byumba byombi bisangiye iyi toilette ibi byumba ntekereza ko ari ibyumba nk'abantu babyaye yego ari icyumba cy'abana ni byumba by'abana ya bisangiye iyi toilette hanyuma twihuse ndetse n'undi mwihariko wenda twabwira abantu ku muntu winjiye hano urabona ko ari karitsiye hano wahafunze niba ari ibyumba by'abana biba bifunze bifite n'aho bashobora kumvira akayaga hariya batiriwe bagaruka hano kubangamira abari muri salo hama rero iyo ugeze hano hejuru hari ibaraza hari n'ibaraza ryo kwakiriraho umushyitsi hari ibaraza
Julius hano hari natire iteye ubwoba ibiti byarakuze. No kuvuga ko iyo uri hano ubureba Kabuga za Muyombo za Nyagasambu iriya misozi yose. Ubuyireba mu masaha ya nijoro. Lighting ya hano hejuru hanze mu ibaraza. Ano n'ubwo wa mushitsi ubashya cyangwa muri gupanga diro. Yeah, ni uza hano mu gafata. Ukeneye kandi kindi hano amadirishya ya hano hejuru ibintu byose ni urubaho rwa muvura rusa neza cyane. Urubaho rwa muvura rusa neza cyane. Twihuse tugiye guhera hano muri chambre principale. Aha ngaha tugeze ni mu cyumba cyacyumba twita icyumba cy'ababyeyi cyangwa ikindi cyumba cy'ababyeyi. Ni cyumba nacyo ubona ko cyagutse cyane. Ni cyumba kinini ushobora gushyiraho igitanda cya double hakajyamo na garderobe. Iyo uvuye muri iki cyumba nanone hanyuma hari n'iki ngiki ndimo. Hari toilette y'iki cyumba mbere na mbere nahereyemo. Iki cyumba principal iyi ni toilette. Iyi toilette rero iyo uyivuyemo uza hano muri garderobe. Aha niho hano ni garderobe n'urwambariro nubwo hatabona neza ariko itara ryaho rishobora kuba ridakora ariko uru ni urwambariro n'ahantu ushobora gushyiramo ama garderobe ahagije. Kuvuga ko iki gice cyose cyahariwe icyumba cy'umuryango. Icyumba cy'ababyeyi. Ni ukuvuga ngo aha ngaha guhera hampagaze usubira hirya ufunze ni icyumba cy'ababyeyi. Icyumba cy'ababyeyi. Guhera hariya ni icyumba gishobora kuba icyumba cy'abantu. Ubwo turi kuvuga tugereranye. Hanyuma rero nanone hano hari ikindi cyumba. Nacyo kinini cyane. Nanone ushobora guhitamo kugikoresha nk'icyumba cy'ababyeyi se cyangwa icy'abana bakuru waba ufite mu rugo. Cyangwa se abana batoya uko wabishaka. Hanyuma iki cyumba nanone kikagira toilette. Gusa ndabona cyarateguye abana kuko urabona ga toilette n'akabana. Iki ni icyumba cy'abana. Iki ni icyumba cy'abana batoya kuko n'ubundi ni nabo babyeyi baba bakeneye ko baba hafi. Niyo mpamvu ubona bashyizemo aga toilette. Aga toilette n'abana. K'abana. Numva nta gisigaye. Igisigaye ni ukubwira abantu ibiciro ariko umanuka hano muri esikari ushobora kwereka abantu plafo uburyo iteye kugira ngo abantu baze kureba smartness cyangwa se ubwiza bw'inyubako. Ndetse n'aha ngaha naho iragaragara. Nahano aya matara benshi mukunze kugereka ibintu bitatse cyangwa imitako yo mu nzu ibiciro by'aya matara mwaba mubizi si ibintu byo gusubiramo. Kwagaruka ku biciro ndumva ibiciro twabivuga duhagaze hariya hasi hafi neza na kontwari cyangwa n'umwe wenda tukamanuka turi kubwira abantu ko bimeze nkuko watangiye ubivuga cyangwa se Julius dusanzwe ari company ivuga ngo turashaka aya mafaranga wowe ushobora guhereza inyubako agaciro umunsi ko bakiriya reka twihagararire hano kuri kontwari tuzaka dasohoka reka njye mpagarara ahangaha. Ushobora kudufata bahagaze hari cyangwa tube duhagaze hariya. Oya, duhagarare hano. Ahantu nakunze ukuntu ari heza cyane. Tube duhagaze aha ngaha. Tugihagarara aho ngaho ngiye ngume hano. Nta kibazo. Njye mbe ndi guhindura. Gahunda ya club kabisa. Inyubako wayikunze ku buryo dushatse twayiguha akaba ari wowe uyegukana n'abakiriya bawe. So, iyi nyubako nkuko nabivuze ntabwo ari inyubako yagiye ku isoko ikeneye kugurishwa. Inyubako yubatswe mbese tageti ari inyubako yubatswe tageti ari umuntu w'umukiriya ugomba kuyituramo kandi akayituzamo umuryango we kuko yari yabonye ko ari inyubako yatayeho umwanya kandi yakoresheje materiel dirabo. So iyi nyubako rero igurishijwe mu buryo buri emergency. Emergency ishatse kuvuga iki? Wowe muntu ugize amahirwe yo kubona iki kiganiro harabaho kutwandikira kuri ya nimero ya WhatsApp usanzwe uzi 0783 93 93 cyangwa ugahamagara kuri nimero itishyurwa 6670 cyangwa se ukatwandikira kuri ya nimero nanone wakwiyambaza mu gihe byose byanze ya 0783 27 75 7
ukatubwira ngo mumpe konti cyangwa ndaje kuri site kureba inyubako nishyure babantu bagira gahunda zihora mu nzira ngo nzaze ejo bizagenda ukunuku idirira gucika nizimbyo mu magambo rero iyi nyubako ikeneye miliyoni 135 z'amafaranga y'amanyarwanda gusa aho twaheri ikiganiro hari umuntu ushobora kwimagina ko ari miliyoni 200 biranashoboka ariko kubera emergency case ihari inyubako ikeneye miliyoni 135 z'amafaranga y'amanyarwanda ngewe ngereranye cyangwa se nanone ushaka kwishyura mu madorari agategura amadorari 110,000 amadorari ya Amerika amadorari ya Amerika ntabwo ari amanya Canada hanyuma rero deal ukaza tukai closinga aya ni amahirwe umuntu uri burayi umuntu uri mu Rwanda wagize umwanya uhagije wo guterateranya ubushobozi wo guhahira urugo rwawe wo guhahira umuryango wawe nabantu bakoresha amayero nyirango iyi inyubako nziza ushobora gutuzamo umuryango wawe abantu bakoresha amayero bishobora kugera muri mu 112,000 by'amayero yego hanyuma ibisigaye umunyamahirwe wa mbere atwandikire atubwire uko abyumva cyakora bonus kenshi abantu basanzwe babizi ko dutanga bonus umunyamahirwe wa mbere uri butsindiriye inyubako amarido turayarekeramo ntabwo turi buyamanure ubundi byari ngombwa ko twayakuramo tukayajyana mu zindi nyubako ariko bonus amarido aragumamo sink zo mu bikoni biragumamo ibintu byose biri muri annex biragumamo nta kintu na kimwe kiri busohoke mu hano stay tuned numva ibisonari ibyo ngibyo abantu bakeneye gukorana na Marshall Real Estate urahamagara nimero itishyurwa 60,070 iyo kuyihamagara ku muntu uri ku butaka bw'u Rwanda nta amayinite bisaba hanyuma umuntu ushaka gukora deal kuri WhatsApp uratwandikira kuri bona akamenyetso ko guteranya 250,783,973,793 iyo nimero urayandikira kuri WhatsApp by'umwihariko nongere nibutse abakiriya ba Marshall Real Estate harabangiraho mu buryo buri personnel twarakoze ikiganiro kimaze amezi 5 kimaze kingana gute iyo uhamagaye iyo nimero ya WhatsApp ari nacyo ibereyeho urayandikira ukavuga impamvu ntabwo ari kuvuga ngo hero ukigendera ukavuga ngo kuvuga ngo banze kunsubiza guys niba ubonye deal niba ubonye kibanza kiri kugurishwa niba ubonye inyubako nk'iyi iri kugurishwa andika uti nitwa runaka mperere ya hanaha ndifuza kugura iriya nyubako ko numvise mwavuze miliyoni 135 ese ko numva nzayishyura muri ubu buryo icyo gihe company ikikora ireba niba bishoboka installments ntabwo zihoraho ariko nabwo company sinzi niba kuri inyubako bishoboka ba bantu bavuga batese oya hano ni emergency abantu bashobora kutwumva iyi ni emergency ni ibintu byihutirwa niyo mpamvu inyubako igiye ku isoko niba wumva installment ushaka kutwishyuramo itarengeje iminsi 7 nta kibazo ariko niba wumva biri hanze y'iminsi 7 wende icyo dushobora kwihanganira nka transfers iva hanze akinshi zikunze gutinda bitewe n'amabanki bitewe n'igihugu nanone bitewe n'igihugu aho naho dushobora kwihangana iyo verisoma yose karangira ariko wa muntu we ukunda ibyiza uri umunyamahirwe kuba urebye ikiganiro mu bambere iyi nyubako ukabushobora kuba wayitsindira yego dushimira ababakiriya mu mazi iminsi mugura ibibanza bigura nka iPhone by'amadorari 1,500 ibyo byo byarashize byaribagiranye tukanashimira none babakiriye bamaze iminsi bagura ibibanza by'amadorari 2,200 ibigura nka iPhone wongereye isaha yayo kandi wongereye isaha nk'iyingiyi ya smart wongereye isaha nk'iyingiyi ya smart so turashimira abo bantu mwese mwagize uruhare mu kugura nanone kubera ko abanyamahirwe cyangwa ababyifuza mwabaye benshi twabashyireho amahirwe nanone yo kubongera ibindi bibanza bikeya gusa kuri icyo giciro nanone abashobora kuba badukurikirana muri iki cyumweru aya mahirwe bazayabona ariko abazaza nyuma y'icyo cyumweru muzaba muri kuri $2,500 cyangwa amadorari 2,500 kandi nabyo ni deal nziza kuko n'ubundi ayo mafaranga usanzwe ubizi ko ari amafaranga make cyane ibijyanye na site nshya cyangwa n'ibindi bibanza bigurishwa birahari hari ibyo abantu basabye
twambutse umupaka tukigera muri Kenya ibibanza bita bishira gahunda nshya turayibageza ariko gahunda mukeneye kumenya ni inyubako muri kureba miliyoni 130 z'u Rwanda ni inzu iri mu mujyi wa Kigali 135 z'amafaranga y'u Rwanda ni inyubako iri mu mujyi wa Kigali hano mu Rwanda hano i Masaka ku bantu badaheruka i Kigali uvuye Remera ugera hano ni modoka ni minota 15 hanyuma mu buryo bw'ibirometero uvuye Remera muri Feruge ugera hano ni birometero 7 uvuye mu mujyi kwa Rubangura muri Rompo aho twita ngo ni muri Rompo ugera hano ni minota 25 mu buryo bw'ibirometero ni birometero 12 yego yego ni hafi neza ngira ngo uvuye ku kibuga cy'indege cya Kanombe uvuye ku kibuga cy'indege wanyuze umuhanda wa ruguruho ni hafi cyane ni hafi cyane niho hafi ni naho ko uzajya uvi burayi ugera kuri airport akamodoka kagusunika iwawe mu nyubako nziza nkiyi uzaba uri umunyamahirwe reka dushimire abakurikiye iki kiganiro nizere ko muri tayari iyi deal ntibacike comment section muraza kuyisangamo contact details za Marshall Real Estate thank you for watching this video naho utahamukomeze mukurikire chita magic ndetse no kuri YouTube ya Marshall Estate urasangaho gahunda zimeze neza mwakoze cyane chita magic